hari abantu usanga bohereza amafoto y'urukozasoni ukajya kubona akantu k'agafoto k'urukozasoni k'abantu bakora ibyo mu buriri gapopinga kuri facebook noneho ukapopinga kuri facebook wowe ukavuga uti reka mbe nirebera nanjye ndebe biriya bintu uko bimeze ujya kubona ukabona wayisharinze ku bantu nk'ibihumbi bibiri abantu bagucishamo ijisho abantu batangira kumenya ko utarisereye kubera ko wakanze akanze ibintu ubonye mu by'ukuri hari abantu babyumva bakabyumva gutyo nyine byarangiye ariko hari n'undi muntu uhita ubyumva akumva tekinoloji bakoresheje agahita yumva igihugu cya irani tekinoloji kigezwe kigezeho bisanzwe niba kibasha guturutsa wenda se misayiro muri icyo gihugu cya cyayi mu birometero byinshi cyane ibijyanye na sofutiweya developumenti byose biharira infiniti teki solusheni umucuruzi umushoramari rwiyemezamirimo abakora imishinga y'iterambere ibyo mukora byose ni byiza ariko agerageza wumve neza inama ya infiniti teki solusheni guhera ku mafaranga ibihumbi ijana na mirongo itanu muri infiniti teki solusheni barakubakira urubuga rwa interinete utangiraho serivisi zawe yaba imbuga z'ubucuruzi cyangwa ikamase imbuga z'ibigo n'imiryango n'amahuriro imbuga z'amakuru mobayile apu n'ubujyanama mu ikoranabuhanga no kubyaza umusaruro wa interinete ni karibu muri infiniti teki solusheni uzi igitangaje se ni uko bubaka imbuga za ikamasi nziza kurusha izindi ba z'icyinyoni ebyiri ku bufatanye na jean tije de hofe ishoho infiniti teki solusheni izaba poromosiyo yo kwamamaza ibikorwa byabo ku buntu kuri jiji o mu gihe cy'ukwezi kose hari amahirwe wabona asumba aya ngaya hamagara infiniti teki solusheni kuri zeru karindwi icyenda umunani karindwi gatatu

tuba tugiye kuganira gutya turebana imbonankubone ntabwo mbambi mperutse imbere yanyu kuri kamera ariko mu by'ukuri nanjye mbambi ikumbuye uyu munsi rero ni umunsi tuganira ku bijyanye n'ikoranabuhanga ni umunsi tuganira ku bijyanye n'ibintu bya siyanse ndetse n'ikoranabuhanga turaganira kuri ayo uyu munsi izereko mumeze neza hanyuma rero mumaze iminsi uh, ku bantu bakurikia ikoranabuhanga mzinsiuk iintutykanabuhanga itomy cauni itsiaanu uh, btina isi bagitinya yuko uh, ibintu byawe bishobora kuba bituzuye cyangwa byakwangirika mwisi uh, uh, ikora misi ykranabuhanga ikintu cyambere gitinyitse kurusha ibindi ni ibitero by'ikoranabuhanga iyo bavuga ibitero by'ikoranabuhanga cyangwa cyber uh, attacks ubwo binajyana na cybe security muteka, no no noho, uh, no se, none, ni umutekano noneho w'ibintu by'ikoranabuhanga cyangwa se biri ku ikoranabuhanga bitujyana none ku yindi ngingo yitwa data protection no kuvuga kubika amakuru ari ku ikoranabuhanga nibyo tuganira uyu munsi nitwa janti jadeho mbahaye ikaze mpa ni ikaze umuvandimwe natumiye umu enjennyi mu ikoranabuhanga witwa albert albert nizere ko umeze neza cyane karibusana akuze cyane uyu munsi mbwiha abantu ko tugiye kuganira ku bijyanye n'ikoranabuhanga yewe yewe hanyuma se kugira ngo abantu bamenye ko ibyo babwira koko biba ari byo bizere ko kuko tutagiye kubatuburira wababwira ko urinde uhuriyeho n'ikoranabuhanga murakoze mbere na mbere reka mbanze ntangire mu gushimira nshimira ubuyobozi bwa jiji wo bwemeye kumpa uyu mwanya nk'uyu nguyu unze muri iyi sitidiyo ubashe kugirana ibiganiro nk'ibi nibi espeiari kubyerekeranye n'ikoranabuhanga mbo mm -hmm. mm -hmm. nkunze kugukurikirana cyane wibanda ku bintu bijyanye namakuru asesenguye mm -hmm. ibintu no mm -hmm. uh, no ibintu bijyanye bijyanye like ubutasi bugenda bubonamo n'amakuru ndetse ayo makuru mm -hmm. akaza kwifashishwa mu kugira ngo babashe kugira ibindi bindi bahura nabyo mm -hmm. so, ibyo nabyoibyo tukabikunda ariko mu by'ukuri nshimishijwe n'uko watekereje no kuri iki kintu kijyanye n'ikoranabuhanga akaribwo ariyo mpamvu nabanje kugushimira mbere y'igihe amazina ni twa twayigize alubert nka bandi umusofti wa ingenia wabigize umwuga wabyigiye ukaba unabikora muri iyi minsi ikaba inamutunze sofiti wa ingenia si ubwo ni ukuvuga ko ari umuntu ukorigiye nkuko hakunze kubaho abandi b'enjenyeri bisanzwe abanjenyeri badizayininga amazu badizayininga imihanda badizayininga indege ibintu byose ntange rero nkaba ndi umwejenyeri ariko cyane cyane wibanda ku bintu bijyanye n'ikoranabuhanga cyangwa se kudizayininga amasisiteme kumenya imyubakire y'amasisiteme uburyo ikoramo n'ibikora mu buryo buri bwo niba itujuje ibisabwa yesi ariko se ubwo kudizayininga twumva ari nka resitegitiyo hari abakora imbata y'ibishushanyo hakaba hari n'ababyubaka uba uri mu bahe njyewe ndi byose ndi byose kuko mfite ubushobozi bwo kuba nakumva wenda nk'igitekerezo cy'umuntu ushaka kubaka sisiteme nk'uko n'ubundi undi mw'enjenyeri uwo ari we wese ashobora kumva igitekerezo cy'umukiriya kuko njyewe ndashaka inzu igeretse imeze gutya saba imeze gutya izaba irimo ibyumba nk'ibi ngibi ese iyo nzu ndi kwifuza urabona byakunda nkuko umwejenyeri wenda ashaka kukubwira ati ese njyeke ikibanza iyo nzu izaba irimo uzashaka kuyubaka hehe so umwejenyeri akabanza akagira amakuru amwe namwe abasha kumva ashaka kukubaza kugira ngo areke ibyifuzo byawe nyine byahura ubwo usanga akenshi abantu bazi ibijyanye na arisitikituwa cyangwa gukora imbata imbatazinyu usanga batazi kubaka bose waba byose ndi byose kubera buriya n'uriya muntu ukora ziriya aritekishe aritekishe nheka yuko aba yarabanje kubakaho cyangwa nabyo yarabyize nko kubura ntabwo wayobora ikintu utazi nkatwe rero twiga byose muri rusange si byo twiga kudizayininga tukiga ndetse no gukodinga izo sofutiweya ariko wowe wihitiramo bitewe specializashion yawe ikaba iyiha ubungubu ubu ubungubu mbikora byose aha oke biraza koruharenda turi kumwe na alubert mwamubonye ni umusoftware n'ingenier atubwiye yuko ashobora gukora imbata ya system akanayubaka wenda mu bijyanye n'ikoranabuhanga birashoboka uyu munsi ndashaka ko tuganira cyane ku bijyanye n'ibitero by'ikoranabuhanga cyangwa se nanone ibyo bita ngo ni cyber ataxe mu minsi yashize nabonye bonyine inyandiko yari yakozwe na banki nasiyonari y'u rwanda igaragaza yuko mu mwaka umwe ishobora guterwa ibitero ibihumbi ijana na mirongo itanu by'ikoranabuhanga banki nkuru y'u rwanda ni ukuvuga ngo ibitero ibihumbi ijana na mirongo itanu ukoze avurage mu minsi magana tatu mirongo itandatu wasanga ari ibitero wasanga nibura mu kwezi biba ari nk'ibitero nk'ibihumbi nka cumi na mubi nka cumi na mu kwezi kumwe urumva ni ibitero byinshi cyane niyo ngo hari abantu bicaye imbere ya kompiyuta zabo cyangwa divayise zabo za elegitoronike bacunga ko hari icyuho cyaba kiri mu makuru ya banki y'u rwanda kugira ngo bibe amakuru y'abantu ya banki nasiyonari cyangwa yeah, bareba ukuntu ibintu bimeze ngo bayibi ba uvana yeah. ibitero byinshi cyane yeah. ibyo rero ni urugero ruto ntanze ariko ruri alarming sure. cyangwa rutange impuruza yeah. nice rero ni nana dukora ikiganiro numvaga ndi bugusobanuza ubundi turi kuvuga ngo it data protection mbere yo kujya ku bijyanye no kurinda ayo makuru ubundi ibyo bivuga ngo ni data data ni iki muri ayo mwita data iki yego mu by'ukuri kugira ngo wenda mbashe gusobanura nsobanure ibi bintu nk'uko ubimbajije ikijyanye na data nkeka yuko kuri uru rubuga rwawe rwa jiji wowe hari abantu benshi cyane b'ingeri nyinshi bakunze gukurikirana ariko baba batandukanye hari abantu bagukurikirana ibi bintu barabyize babifiteho ubuhanga ndetse buhanitse hari abantu bagukurikirana bafiteho amakuru makeya atari menshi hakaba n'abantu bagukurikirana ariko mu by'ukuri babyumva gutyo bakumvura avuze ngo irani ngo yarashaye isiraheli ikoresheje wenda ngo hayipasonike misayilu ngo zage kuri tageti ngo tageti ngo ni zo ba ngo zage ngo birakatira bikatira amazu bikatira imisozi zigwa kuri tageti mu by'ukuri hari abantu babyumva bakabyumva gutyo nyine byarangiye ariko hari n'undi muntu uhita ubyumva akumva tekinoloji bakoresheje agahita yumva igihugu cya irani tekinoloji kigezwe kigezeho bisanzwe niba kibasha guturutsa wenda se misayiro muri icyo gihugu cya cya irani mu birometero byinshi cyane akabasha kwambukiranya imigabane cyangwa se akambukiranya ibindi bihugu hari amaradari ari mu birere hari samu sisitimuzi ziri aho hafi aho ngaho bakagera kuri tageti ndakeka abantu bagukurikirana ibyo byose hari ababyumva neza bakumva ibyo ari byo rero ntitujye gusobanura icyitwa data ndashaka ko tugihera hasi kuri wa muntu noneho uri hasi cyangwa se wa muntu utita ku bintu by'ikoranabuhanga utumva ibyo ari byo ubifata nk'ibintu biri aho ngaho si ibyo ajenti reka duhere ku muturage usanzwe wibereye i rusizi cyangwa se n'ahandi handi runaka ushinzwe no kwihindura ufite telefoni ya simatifone wibereye aho ngaho ufite umwana we ariko wiga nk'iyo yuko uburezi bwageze hose ninja gusobanura data data ubundi ni ibintu byose ni ibintu byose ureba yaba ari ibyo uri kurebesha amaso yawe yaba ari ibyo uri gukoraho yaba ari ibyo wumva ni ibintu byinshi zaba ama amawudiyo yaba amavidewo nk'ayangaya muri gufata zaba aya meza yaba iyi mikorofone yaba aya matara n'abantu ndetse n'ibindi byose n'imiyaga n'ibiki ibyo byose ni data sibyo ariko izo data abantu baba ba ba bazifite mu buryo bugiye butandukanye ntiduhere kuri ya muturage wibereye hari ahantu i rusizi sibyo uhicariye hariya wihingira hari data afite ziba mu rugo urugo rwe mbere na mbere urasanga yifitiye nka televiziyo sibyo yifitiye telefoni ifite icyumba cy'abashyitsi ifite icyumba abamo ifite icyumba cy'abana si sibyo ifitiye intebe yifitiye buri kimwe cyose sibyo izo rero ni data ze aba agomba kubungabunga kugira ngo zidakoreshwa mu buryo butari bwo sibyo ibaze uvuye mu rugo umuturage asize adafunze icyumba cye si sibyo asanze itungo ryinjiye mu cyumba cye rirahangiza icyo cyumba gikoreshejwe mu buryo bwari bwiza urimo urambaza eee ndabona ko ubaza oke gikoreshejwe mu buryo buhe ni ikintu uri kukubaza icyumba cyagenewe kuraramo sibyo umuryango itungo rifite aho ryagenewe none arasohotse yibagiwe gufunga mu muryango rya tungo ririnjiye rigezemo rihasiga umwanda cyangwa se rihakorera nyine ibitarahagenewe mu by'ukuri iyo nzira ikoreshejwe mu buryo bwari bwarateganyijwe hanyuma se uriya muturage afunguye inzu aragiye itungo ryinjiyemo rirahangije ririya tungo rikoze ibyo rigomba gukora ntabwo rikoze ibyo ryagombaga gukora bivuze ngo hari sekiriti kandi urakoze gusubiza yego hari sekiriti yakabanje kuba yabaye sibyo nka porosidire ntabwo agakora ijya nsubiza kandi ntari yego nta atari igihe ndi gusobanura data bivuze ngo nk'uko umuryango usete ukavuga ati iyi televiziyo iri hano ngewe nk'umukuru w'umuryango ntiyemerewe kuyifungura si byo madamu yemerewe kuyifungura umwana yemeye kuyifungura umukozi yemerewe kuyifungura deja n'umushyitsi yemerewe kuyifungura akereka akareba amakuru akagira gutya ariko njyewe nemerewe mu gihe televiziyo yapfuye cyangwa agize ikibazo nemeye kuyikura hano kuyirebera umutekinisiye sibyo uyikora nkayijyana ariko se umwana arabyemerewe muto ese umushyitsi arabyemerewe sibyo ni ukuvuga ngo rero natangiye nsobanura ikintu kijyanye na data kugira ngo abantu bakunze kumva adatabakumva niizingizi tugira ama exel n'ibigibyi byibwa mu makomputa n'ibigibyi biba mu materefone ariko ntibazi yuko nta muturage nawe uri hariya nawe afite adataba bagomba kubungabunga si ibyo niba rero umuryango ushyiraho iyo porosidire ukavuga ati oke twebwe turicaye dufite ubundi umutungo ungana iki si ibyo n'uyu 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 bikagenda hariya uzakoreshwaguti si ibyo urumva nishima bari gukora uzakoreshwa uzakoreshwaguti hari televiziyo izakoreshwa gutya buri muntu wese bumwereka uko zajya ayikoresha aya nugukanda nugufunga nugukugira gutya na gutya sibyo ariko mu gihe yapfuye ntawemerewe wundi kwijyana ku mutekenisiye ntabizi urwugeze kuri polisi ubwo ndikubyumva yego mu by'ukuri dufashe ko data ari buri kintu cyose kigize gite se nange kubanga umuntu akeneye ariko sinabyo hari na data tudakeneye ahubwo ni buri kintu cyose kiri andi sipozisiyo cyangwa kiri aho abantu bari n'aho batari mu yandi magambo ubanza tubyoroheje twavuga ko data hari aho usanga bavuga ngo ni amakuru twavuga ko data ari amakuru byitwa amakuru byagiye mu ikoranabuhanga izo data ziza kuvamo amakuru ariko data ni ibyo bintu byose nyine bishobora kuzabyara amakuru aha noneho rero tujye ku yindi ngingo yo kurinda bya bintu wari uhise wihuta ugera kuri polisi uti nyir'urugo aravuga ati iyi televiziyo niba ari nzima buri muntu wese ashobora gufungura ariko mu gihe agize ikibazo mubemuyiretse ntigijye nyine ubireba nyabuna iyi tuwarete cyangwa iyi nzu umuntu wese yayinjiramo ariko hariya ho ni ukwitonda hagomba kuba hafunze buri gihe hariya abantu hose bo mu rugo bahinjira ariko abashyitsi ntibahinjira ibyongerwango ni byo wari ugezeho ahari tujye ku bijyanye no kuvuga ngo iyo bavuga ngo data protection kurinda amakuru ni ukuvuga ko bakora iki urakoze cyane nari nshatse guhita mbikomerezaho hariya ariko urakoze kubishyira mu buryo bwiza iyo tugeze noneho muri bwa buryo bwo kurinda ya makuru nkuko navuze ngo reka duhere hariya hasi hari umuntu ushobora kumva ibintu bya data porotekishoni akumva ko bitamureba sibyo bisirikira ahantu hose akumva wenda ntibimureba ariko ngo twamaze kubona yuko n'umuturage usanzwe afite data sibyo si twabibonye bivuze ngo nde murugo urazifite yego bivuze ngo rero reka ngira ikintu nsaba abantu batwumva cyangwa badukurikiranye muri aka kanya iki kintu bakitondere ndaza kujya nkubaza kubera ko nawe wambwiye ati nta gusubiza ngo kubera yuko ngo utari wowe ngo uri gusobanura sibyo ariko nawe uragisubiza siko bimeze kuko twabyegereje hasi hasi handi kuri wa muntu udasobanukiwe n'igikoranabuhanga reka nkubaze jean tinnyi ubu ngubu ufashe uri nko mu rugo uri kumwe n'umuryango abana ufite abana bamaze kugera mu mashuri yagiye hejuru ariko atari cyane ariko bazi gukoresha telefone sibyo bazi gufotora bazi gusharinga ahantu sibyo warangiza ugasiga telefone yawe itarimo pasuwadi iri aho ngaho ifotora ifite interinete sibyo umwana guhirwa wirebera amakuru kuri interinete ubona ibyamamare byifotoza ukuntu ubona samutime amafoto atari meza ariko we ashobora kuyabona akabona batwitse nk'uko za mvugo zazivuga afashe aragucunze urasinziriye mama we agiye koga sibyo arangije afashe ya telefone aragiye aramufotoye sibyo atabizi arangije kuko ashaka yuko mama we nawe yamamara sibyo arangije agahita afata ya foto akayipositinga ku mbuga nkoranyambaga sibyo agashyira kuri sitatasi yawe akishyira n'ahandi handi hagiye hatandukanye sibyo ukaza kuza kubibona hashize nk'iminota cumi n'itanu abantu barenga ibihumbi bingi batangiye gukometinga ese mu by'ukuri nta kintu biri bukwafegiteho uragenda usubiza yesi yego ese mu by'ukuri uriya mwana uramurenganya shyiramo akagufu ihutishe Ni ntabwo bisaba gutekereza ibintu byinshi ni umwana muto wiga uriya mwana ntabwo umurenganya kubera yuko telefone ikora ibyo ntabwo yaririmo pasuwadi bugumye aho ngaho gatoya ese urarenganya mama we bafotoye bivuze ngo ikosa ni iry'andi ni iry'umuntu utarinze telefone uretse ko ntongera gusubiza bino bintu ariko uri kumbaza ariko ntacyo ndabyumva ko washatse kunyigisha isomo ry'uko n'ibyo bintu bisanzwe dufite bifite ukuntu bigomba kurindwa yego ni icyo nashatse kuvuga ni urugero nakoresheje rutoya kugira ngo abantu badukurikiye abantu batwumva abantu bumva ikoranabuhanga batumva yuko ari ibintu bitabareba nawo bararikoresha mu buzima bwa buri munsi n'urundi rugero ruto cyane umuntu ufite nk'irangamuntu ufite ibyangombwa by'ubutaka urangije ntubishyize ahantu bwabugenewe ngo ushyire ahantu wipfundikire neza ugire gute ubikipinge neza ku buryo biri sefu ubishyize hariya nanone umwana araje arabifashe cyangwa se ya matungo yo mu nzu tuzi nk'imbeba cyangwa se n'utundi dusimba dufashe bya byangombwa burabyangije sibyo cyangwa se umwana afashe yarangamuntu cyangwa undi umushyitsi yaje iteyeho ijisho irangamuntu iri sibyo araje avuga ati nina arategereje gufungura kampani sibyo none byaranze igize gutya na gutya itari mu mazina yanjye none mfite isuku ahantu nshaka guturika vuba sibyo reka mwite mfatire irangamuntu mwite ngendan fungure kampani sibyo irangamuntu irahari verifikashoni barazikora zirakunda rero kiramo irangamuntu babiri veridetingi bareko aho uyakorewe ni iki usipecifayinga ahantu ujya gukora bizinesi imyirondoro amanutifikashoni se bari ukoherereze urashyiraho aderesi zawe amanimero ya telefone amayimeli yawe sibyo byose birangire narangiza aba yapuruve agenda aturutse rya soko ayisorereho cyangwa se ntanasore yikomereze mu by'ukuri wowe nyuma y'igihe runaka uzajya gushyira ukumva guhamagaye ukorezi ibi nibi ibi ibi ni ibi ni ibi ntuzi byari byo byaturutse muri bwa buryo utabashije kubika neza ibyangombwa byawe cyangwa se data cyangwa information ufite mu rugo sibyo icyo ngicyo rero ndakeka mu buryo bwo kurinda amakuru hari bwa buryo umuryango ukwiriye gushyiraho plan sibyo y'ukuntu ibintu bizajya bibikwamo ibintu bizajya bikotororingwamo tuzajya dutaha amasaha aya n'aya abana bazajya biva ku ishuri babanze boge namara koga basubiremo ibi n'ibi televiziyo bazajya bayireba gutya n'ipfa izajya ikoreshwa n'uyu bizajya bimenyeshwa uyu nguyu n'uyu n'uyu ibintu nk'ibyo ngibyo ugashyiraho iyo purane nk'iyo ngiyo ibyangombwa bizajya bibikwa gutya icyumba turaramo tuzajya tugifungishwa ingufuri icyumba cy'abana kizajya gifungishwa ingufuri abantu bafite access yo kwinjira muri iki cyumba cyacu n'ungewe n'umugore n'undi muntu twabihereye uburenganzira abana afite agisesi yo kwinjira mu cyumba cy'abana ni ngewe n'uyu cyangwa se tuzaba tubisabira uburenganzira abana sibyo icyumba cy'umushyitsi ni kiriya amasuku azajya akorwa gutya umukozi azajya akora amasuku ntiharangiza hakorwe kontorori kugira ngo turebe ko nta bintu byangijwe sibyo ibintu nk'ibyo ngibyo umuryango cyangwa se urugo cyangwa se umuntu ku giti cye yakagombye gukora purane y'ibyo bintu kugira ngo bigende neza mu buryo yateguye nihagira ikibazo kiba bazajya basanga bari baragiteguye bakiri zorovingi ndakeka noneho ibyo bintu nkurwo rugero duhaye ruhuze no guporotegitinga izi data zo muri ayiti nkuko mubivuga tuvuge ikigo runaka tukunze kumva abantu ngo baba b'abahakazi ngo ikigo runaka ngo hakinzwe ngo byagenze gute ngo abantu ngo baje ngo binjira mu makuru y'abantu muri mudasobwa barabangiza ibintu bavangavanga ibindi bihuze twumve urakoze cyane nanone mu by'ukuri reka tubihuze noneho na aya makuru cyangwa se za data abantu bakunze kumva bakumva yuko ikoranabuhanga nyine rishingiye reka turebe nko mu bigo bimwe na bimwe bikunze gukoresha ikoranabuhanga cyane mu buzima bwabo bwa buri munsi mu by'ukuri uba usanga nk'ikigo nacyo ntaho gitaniye n'urugo sibyo mm -hmm. ubusanga, ubusanga, ubusanga hari abakozi ubusanga hari abasecirite ubusanga hari ibikoresho materiyeli ameza amacomputa printers ndetse n'ibindi byinshi cyane ndetse na systemu bakoresha sibyo mu mm -hmm. by'ukuri rero kugira ngo kibeho kibasha gutangira opertion gikore sibyo mm -hmm. nacyo kigomba gukora pura mm -hmm. izo twita polisi mm -hmm. igomba kuzakigenga sibyo bakavuga ngo tuzakenera purinta zimeze gutya na gutya si ibyo zingana gutya na gutya si ibyo tuzakenera intebe zimeze gutya si ibyo tuzagura tukeneye sisiteme yo kugira ngo idufashe mu gukora ama opereshoni yacu ya buri munsi imeze gutya

mukavuga ati abantu bose bakorera ahangaha cyangwa se bagira aho bahuriye n'iyi sisiteme tugomba kubashyiraho uburyo bunoze uburyo bwiza sibyo bwo gukoresha iyi sisiteme kugira ngo enitayemu hagira ikibazo kibaho tumenye ngo byaturutse hehe byatewe n'iki ninde wabikoze yega turi kumvikana ajenti icyo gihe ni bwa buryo mujya mukoresha mwumvango bw'amakawunti yuza nimero andi pasuwadi bakaguhereza yuza akawunti ukajya winjiramo wamara kwinjiramo rero urumva bamaze kukwemerera gukoresha sistem mm -hmm. ariko numaa kwinjiramo wemeewe mm -hmm. we ikieea mm -hmm. tentiting cyangwa se bakaguha ibintu runaka ugomba gukora. Mm -hmm. ushaka gukora ibindi birenzehorya mm -hmm. tegeko cyangwa se yapra cyangwa se ya, uh, ya polisi mm -hmm. baba aashyieo n'ubundi buryo bwo kuvuga ngo hagize umuntu ushaka gukora ibindi bindi birenze ku byo yari yemerewe azajya byandika avuge icyo ashaka gukora avuga igihe ashaka kubikorera n'igihe biri burangirire sibyo mm -hmm. nibyo bintu agiye gukora ibyo ari mm -hmm. babisinye mm -hmm. babisaba umitinge bamuhereza akisesi mm -hmm. iyo akisesi nayo urumva ifite tayimurayini hirya iri butangire kubisinya no gusaba ibyo byose ni ukugira ngo bigende bite ni ukugira ngo ni muri bwa buryo kugira ngo babungabunge amakuru sibyo baporotegitingiye data cyangwa se imfomesheni siko bimeze niyo mpamvu ndaza guhitangira nuraza kugita umenya impamvu niba bahakinze yahoo cyangwa se hari ikigo runaka amakuru yacyo yagiye hanze byagenze gute nuko wabaho ikosa sibyo ntaherewe nkore ukuntu buri kigo kigomba gushyira ibintu byacyo ku murongo bakavuga ati iyi sisiteme yacu mu by'ukuri nubwo bayiduhaye ibitsehe ibitsehe ibyo bakunda kwita hositingi ati ihositinze hano mu nzu ati hariya hari akumba hepfo hari iyirimo ati niho haba hari ibintu by'amaseriveri iba irimo ati yego bakareba izo sava zibitse iyo sisiteme niba ziri ahantu koko habigenewe niba hari ubukonje buteganyijwe sibyo bakareba niba hariho kamera igomba kumenya neza ninde winjiye muri savarumu ninde wasohotse muri savarumu yamaze igihe kingana iki ni ibiki yagiye gukorayo turi kumvikana ajenti ubwo buryo bwose ni amategeko turi gushyiraho kugira ngo ikintu cyose kizabasha kwinjira kikayaguhungabanya data tuzamenye ngo cyaturutse hehe n'uburyo twakirindamo sibyo ibyo hose turi gushyiraho ubuntu bw'ubwirinzi porosedire si ibyo polise andi porosijazi ibyo byose rero bamaze kuba gutyo twamaze gukontorora ahantu seriveri zibitse amakuru ziri twahashyize ama aramu niba hari umuntu utarabigenewe uhageze igasona niba hari inkongi y'umuriro ije igasona niba hari abakozi bagiye gukoramo isuku abo bakozi bakamenya ukuntu bacunga bakamenya ukuntu bakurikira niba bavuye mo gukora cekapu sibyo bakaraniha nta kintu bacometse kuri seriveri kiri buze kuzana ibibazo sibyo bukamenya ngo sisiteme ryari ese seriveri igihe zaguriwe ntabwo zarengeje igihe cyo gukora sibyo niba zimaze imyaka icumi zikora ese muri ubu kuri iki kiracyatanga umusaruro seriveri ni iki ni ububiko bw'amakuru sibyo ibyo bintu byose bakabibara ese tugize umwaka imvura ikagwa ari nyinshi iyi nzu ikagira ikibazo ikangirika sibyo ese bizinesi yacu yakomeza cyangwa ya feyiringa siko bimeze bakamenya ngo turakora bakapu bakapu zayo turazikorera hehe ese bakapu turazikora gute ese turatesinga ko izo bakapu twafasha ari izanyazo imitayimu mu gihe twashaka gukora rekaveri cyangwa se twakora n'icyo kibazo dukeneye kugarura ya makuru niba byakunda wari mutubwira nyine ukuntu ibigo bikwiye kuba byubahiriza amapolisi biba byashyizeho kwanza kabanza kujyaho polisi utesava icungwa nande ese hano hagize hahiye ninde winjiramo ninde utinjiramo ubwo ni ngo process se irangirira hehe uh, ahantu process rero irangirira ni ngo icyo kigo gishyiraho uh, izo, uh, izo polisi bi ndetse mm. na procedures mu gihe ziza controlling ibintu byose bizakorerwa muri icyo kigo bikanateganya no mu gihe hagize issues iba mm. ituma ikigo kitabasha gukora ko neza cyangwa se gisa nkaho kirangiye igomba kubafasha mu buryo bwo kugira ngo icyo kigo gikomeze gikora akazi yeah. ariho twee turimo tuvuga ibyo bintu bijyanye no gushyiraho uburyo bw'ama backup nanze kwibanda cyane mu bintu bijyanye na tekinike ahakora ko abantu bamwe bashobora kutumva ibyo ari byo si ibyo ari byo bita dizasita rekavari bagomba kuyipiraninga kuvuga ati mu gihe habaye ikibazo inkubi irakubise bigenze gutya na gutya ese bizinesi yacu irarimbutse burundu urumva ku buryo ki muri iyo polisi baba barateganyijemo uburyo ki ikigo gishobora gukomeza kubaho bagakora bakapu bakamira izo zirakorerwa zirakorerwaho turazikura ahangaha turazijyana ahandi hantu hazajya hakorerwa bakapu bakanateganya bakavuga ngo mu gihe habayeho ikibazo ese turizeye neza ahanderedi pasenti data zacu zizagaruka niba bakavuga ati mu by'ukuri nubwo duhuye n'ibibazo si ibyo turateganya yuko nka mirongo cyenda na karindwi ku ijana data zacu zizagaruka ese zatwara iminota ingahe zatwara igihe kingana iki cyumweru ukwezi abakiriya tudasanga baradutaye si ibyo muri iyo polisi bakanavugamo yuko nibuze niba habaye icyo kibazo Kavari itagomba kurenza wenda se isaha imwe cyangwa iminota iyi n'iyi n'iyi siko bimeze noneho bakanibaza ati se tuzahera ku kigi mu makuru tugarura tuzahera ku kigi tuvuge wenda se ni amabanki cyangwa se n'ibigo bikunda kudiringana n'ama operesheni ameze nk'ayo ngayo bakavuga ati se mbere y'uko duki tugiye gukora we ndari recovery sibyo mm -hmm. cyangwa business ikomeze mm -hmm. ese duhere mu kuzana ama tendencies uh, y'abakozi mm -hmm. uko bagiye bitabira kuza ku kazi cyangwa duhere ku ma operations uh, y'abaki yabakeneye mm -hmm. kubitsa kubikuza amaroni ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo mm -hmm. byose bakabyanariza sibyo mm -hmm. bakabikora uh, baka categorization bakabishara ku murongo bizagende gutyaha zabanze cyangwa zabanze cyangwa zabanze good yes uh... hagati aho ndabanza kubabwira yuko mukeneye serivise z'ikoranabuhanga kubaka za webusayite gukora amasisitimu gukora ibintu bijyanye no gukora kugenzura uko data zanyu zimeze kureba uko amasisitimu yanyu yiyopororegitinga n'ibindi byose bijyanye n'ikoranabuhanga nimugane buhanga ni ikigo kiza kimaze kugira ubuabonye buhambaye gifite engineers beza arbet ngirango umaze kukimenya hori twarakiganiriye iniwe yeah, yeah, sure. mu um, mpamvu tmotiv kugirag tuvuge buhanga nuko abantu bari kwinjira kurira isoko cyane bafite uh, ubuhanga ariko bagomba no gusobanura cyangwa kumenyesha ibyo bakora kugira ngo n'ababagana bumve neza wayi kuki tugomba kubagana so ubwo runizere ko mugiye kugana infinitex solution muri benshi hasi muraza gusanga amanimero ntimugire ikibazo mushobora kubahamagara muri iyi minsi banashyizeho promotion ku muntu ukeneye nka website ubu hari ibiciro bito cyane guhera ku bihumbi ijana mirongo itanu bashobora gukorera website ntoya iringaniye ariko baracyakoranaayo masystim ahenze manini cyane mushobora gukoresha nko muri za hoteli bantu um, bafite ama warehouse abantu bafite amastoke y'ibintu byabo bantu mufite abakozi ibigo za hr management barabikora infiniti imaze kumera neza cyane so reka ndekeraho kwamaza hanyuma nkuganirize gatoya nahoze nyura ndimo mm. iki kiganiro turi kugirana nagiye nyura muri case zagiye ziba zijyanye uh, n'ubujura bw'ikoranabuhanga cyangwa izi cyber attacks mm. aho usanga data zaragiye zijya hagaragara mu buryo budasobanutse urugero mu 2013 na cumi na gatatu ikigo cyitwa yahoo urakizi twavuga ko buriya yahoo uretse muri iyi minsi yagiye igira ibibazo ariko ubundi ari mu majeride n'initilamate manini yabayeho ku isi bibiri na cumi na gatatu bagize gutya bajya kubona yahoo buriya yari ifite oru mosite bibiri na cumi na gatatu yari ifite hafi miliyoni miliyari eshatu z'amayimeli noneho bagiye kubona babona data za yahoo ziri kujya hanze zikajya hanze ni ukuvuga ngo urumva iyo ufunguye iyo dufungura imeri dusigarana ka kantu k'akajambo dukoresha twita imeri nyine iriya boate yacu yitwa imeri tuvuge ni jean de wodi ofisho wenda arobaze biki byose ariko mbere y'uko tubona ko ari akantu tuba tujizemo nyinshi imyaka y'amavuko aho dutuye ibyo dukora uwa abana bacu ibintu nk'ibyo na ibintu byinshi iyo ugiye kubona ibona data z'abantu miliyari eshatu bafite konte zagiye hanze ntabwo bizwi ku kuntu zagiye hanze mu by'ukuri ariko abantu batangiye no kuzikoresha mu buryo budasobanutse duhere kuri yaho ndazahugu izindi ngero ariko si ubwa mbere biba ibyo biba n'ubundi muri bibiri na karindwi niba atari bibiri n'umunani yahuye yagize ikibazo nk'icyo bibiri na cumi na gatandatu yahuye yagize ikibazo nk'icyo n'ubu hari abantu batakizeraye aho ko ari ikigo kiri seriye mu buri teke n'iki cyabaye kuriya aho urakoze cyane wenda gutanga urugero rwiza nko ku kigo nka yahu abantu bose bashobora kuba bazi ariko sinzi neza mu by'ukuri ngo

ntabwo ari umuntu umwe uba ubizi wenyine si ibyo haba hari abantu benshi cyane bivuze ngo mba muri muri kompetisiyo bivuze ngo iyo usitaye gato ntabwo n'abandi baba basitaye turi kumvikana iyo usitaye abandi baragenda bagakomeza ni ukuvuga ngo mba muri mu irushanwa mba kuguruka si uko bimeze iyo aho rero ariyo byari binatangiye nkubwira yuko buri muntu agomba buri kigo kigomba gusetinga polisi izakigenga rero hari hari amakosa ajya aba cyangwa se sinabyita ko ari amakosa sinzi uko nabivuga neza ariko hari igihe usanga ikigo kitihagije sibyo ugasanga hari ibintu bimwe gitira ahandi kirakenera aba cyangwa se kwagutsosinga nyine ugasanga abantu bakigemurira purintazi bazikora ni abantu bo hanze ntibari indani sibyo abantu bakora amasuku ni abantu bo hanze ntibari indani ahantu kibika ayo makuru ni hanze sibyo ntago ari bo babyimenyera sibyo mu by'ukuri nubwo baba bashyizeho izo polisi zibigenga ariko hari ushobora gukora ikosa turi kumvikana muri ba bantu bose bagize aho bahuriye n'ikintu yambara nyuma yose hari umuntu ushaka gukora ikosa hari ushobora gufata agafata nka furashi sibyo agashyiraho amakuru akayira mbi karakibagirwa hari ushobora gupurintinga yamara gupurintinga urupapuro rugahera muri purinta akagenda akagira ngo purinta yapfuye hagira undi muntu uza cyangwa se umutekinisi uzayakwikora

Uh, ni nabo baise babakondane cyane mm -hmm. barabagurukana cyane umuyobozi uh, w'iki kigo cya velzon asaba imbabazi itwachandromak macron mm. ariko ni bya bindi bavuga ngo ibiba byari byabaye muri riport ya velzon mm -hmm. banze kugaragaza banze kugaragaza mu by'ukuri ikibazo cyabaye bavuga ko ari abantu binjiriye bo hanze bo hanze bakoze makantoki binjira muri seriveri z'ubukorwamakuru babasha gushyira ibyo ahagaragara ariko nyine ukibaza ngo hawukamu yego ni ukuvuga ngo baba babivuze babiciye hejuru gutyo sibyo nk'uko na igaragaza ikavuga ngo ngo uyu mwaka ngo byagenze gutya ngo hari ibitero by'ikoranabuhanga byatatse bingana ariko ntabwo berekana uburyo abahakazi bacamo

zitari nyazo kuri social media birirwa bareba birirwa bati se nta munsi runaka hari ikigo runaka kibasapurayingaho interneti twazinjirira icyo kigo niba twarabonye yuko iya ho tutayigeraho ngo tuyibi ariko hari ikigo kisapurayinga interneti cyangwa kibacungira sekiriti ese kiriya kigo cyo ntabwo twakinjiramo tukajya mu bikoresho kizajyana kuri iya ho gitwaye umuzigo w'ibisambo twagera tukabarimbura sibyo nibyo bahoramo basanga baborotse ese nta zindi nshuti za biriya bigo bibasapuraye ngo bintu zihari zo zicumbagira twanyuramo ni ukuvuga ngo izo ni aritinative zose abahakazi bagenda bakoresha kugira ngo babashe kuba bakinjirira ibigo bashobora kwinjira baci aho ariho hose bashobora kubohereza kukoherereza nka sikiributi sibyo bakiyoherereza umukozi runaka tuvuge niba nk'abakozi ba jiji sikiributi ni inyandiko ni urusobe rw'amakode bandika ariko mu by'ukuri ugasanga ikirugaragaza ugasanga wenda niba ari nka facebook umuntu yagiye akora urundi rubuga rumeze nka facebook yakupiye facebook sibyo narangiza ariko inyuma arashyiramo kode nyine ziri buze kwiba ibyo ashaka sibyo warayikoherereza utazi ibyo ari byo niba ari umukozi tuba na tuba wa jiji wodi agiye kubona kuri watsapu ye bamwoherereje linki

abantu bakwiriye ko uduhumu yego ibyo ni ibintu abantu bahura nabyo buri munsi kandi ukubona ko na wari uri kuri kompiyuta ukona mesaje irapopinge hejuru itararadadadada iguyeho wikanda wikandaho genda gake abantu bakwiriye kumenya ko ibintu byose bibageze atari byiza sibyo niba umuntu akohereje mesaje uwo muntu nta gahunda mwari mufitanye uwo muntu ntiwamusabye akazi uwo muntu ntiwamusabye yuko ukeneye kujya kwiga hanze si ko bimeze jantire uwo muntu wamusabye buri kimwe ntabwo undi amufitanye akoherereje iki mesaje kingana gutya kirimo na urakandaho mbere y'uko kandi ubanza uyirebe witekereze umuhamagare umaze ati se iyi link unyoherereje ni iy'ibiki urayizeye uza ahantu iturutse atumusa ati rwose nange mbonye bakinyoherereza akivuga ati mbonye bakinyoherereza nushakukireke uyu mubaza ati se ubundi ntigamije ibiki ati ntigamije kwa purayinga muri kanada ati wowe ati muri kanada ati none si utakoresha iyi linki ahubwo nkigira muri burawuza basacingamo kanada apulikashoni bareba ko icyo kintu kiriho ati wakoresha ubwo buryo ukajyamo si ryo wipfaraho gukanda bivuze ngo rero n'izo za yawu bashobora kutazi hakinga ngo bazinjiremo arizo baciyeho bagaca ku bakozi bagaca ku bintu bakura hanze ku bigo bibasa purayinga bigaca ku burangare bwa bamwe na bamwe ibintu nk'ibyo ngibyo ukivuga kuri ibyo bintu by'abantu bagenda bakanda maze iminsi nabonye hari n'abantu kuri facebook babiguyemo mu mutego ni trap mbi cyane kuri fesibuke niyo ikunda ku niho bikunda kunyura hari abantu usanga bohereza amafoto y'uruko zose ukajya kubona akantu k'agafoto kurukoza soni ko abantu bakora ibyo mu buriri gapopinze kuri facebook noneho kapopinga kuri facebook wowe ukavuga uti reka mbe nirebera nange ndebe biriya bintu uko bimeze ujya kubona ukabona wayisharinze ku bantu nk'ibihumbi bibiri abantu bagucishamo ijisho abantu batangira kumenya ko utari seriye kubera ko wakanze akanze ibintu ubonye ariko uretse n'ibyo ishobora no gutwara iriya click hari abantu usanga yatwaye nk'ama personal identification ibintu nk'ibyo ngibyo urakoze cyane kuri ako kantu ko kubuza abantu guclikinga ariko se umuntu abitandukanye ate n'ibiri real ni byiza sasa nk'icyo uvuze kuri icyo kintu cyo kuri facebook ntarakibonye ugasanga umuntu account wiyubashye rwose w'umupampe abantu bemera ugasanga hariho nk'ifoto y'umuntu wambaye ubusa ukibaza se niwe wabikoze cyangwa abantu bari gukora ibintu niwe wabikoze byagenze bihe dore ukuntu nawe ntabuze uko byagenze dore ukuntu ibintu biba bimeze niho naherere nkubwira yuko ibisamba byiba bikoresheje ikoranabuhanga ni uko ubyuka mu gitondo ujya gushaka sikirizi zizagufasha kubona amafaranga niko nabo babyuka bashaka sikirizi zabafasha kukwiba ni ukuvuga ngo muri murigutya ntawurute undi mwese murashora imbaraga zingana sasa rero baraza bakakubara bakakureba ati janty hari n'igihe usanga ari n'abanzi bawe kenshi hari abagome cyangwa se ari umuntu utakwifuriza ineza akaza akavuga ati janty twabigenza gutya akareba abana ngo bize ikoranabuhanga ati nta kuntu twabigenza ati reka nkwereke dore iburyo bumwe bakoresha nzi araza abakandika iyo sikiruti nakubwiye sibyo ni ukwandika rujike y'ibintu bifuza ko biba ndifuza yuko ngiye kwandika utuntu twiza ajenti akunda gukora ngiye kumwereka yuko ikirere yavumbuye misire nshyashya urumva yakuye ngo amabuye ya muri congo nindagize amwereke ko bayiteye ikagenda mu muyaga none ikagenda yikubye inshuro nk'igihumbi kurushijwe atsinda bize ijanti cyangwa se n'abandi bandi bakora ibintu by'ubusesenguzi iyi nkuru barayireba byihuse barayikoresha noneho icyo gihe bamaze kwinjira mu bintu byawe ukora bagahita noneho bashakisha ukuntu bayikoherereza bakiheza nk'umuntu nk'umucuti ohereza ejanti iyi nkuru urayikoreho vuba vuba dore ni ibintu bije vuba warebe ko yabyaza umusaruro wajya kubona ukabona mugenzi wawe mukorana agusunikiye linki nk'iyo ngiyo iyo linki nk'iyo ngendubwo ayigusunikiye uraza kuyikandaho urayifungura muri telefoni cyangwa muri kompiyuta iyo kompiyuta yawe ibitsa amakeredenshozi menshi cyane yisevinzemo harimo urubuga rwa harimo watsapu harimo fesibuke akawunti kuko iyo ugiye gufungura fesibuke ntabwo ushyiramo wuzanye na pasuwadi kompiyuta usanga yarayibitse harimo imeri ndetse n'ibindi iyo ukiyikandaho rero kuko yo ya makodi bashyize mu bitaro biga ati acyika ifu acyikinze ihita yirukankira muri divayise afite icekingi wenda se muri kokizi cyangwa se ahantu hari ububiko bwibika bw'inyandiko igenda itagetinga fesibuke sibyo itagetinga fesibuke irebe yuzanemu irebe na pasuwadi ntirangiza ibisharingi naza kwibeshya agafungura fesibuke ye ako kanya yo iraba yakereyitinze posti ihita yijyana otomatikari sibyo noneho ntabwo ari wenyine batagetinga sibyo ni nko gutera bombe nkari imbere noneho uwo wayipimyeho ikamwica ariko n'undi uri hafi aho ngaho nekamujyana turi kumvikana jantine ni ukuvuga ngo iyo yise yipositinga kuri sosho media ubu sebyo nyine wowe kuri wowe ariko n'undi uje gukandaho nawe arabigenderamo baba banashyizemo yuko bashyizemo icyo nakwita nka marugoritime yo kuvuga ngo undi wundi nawe naza agakandaho aba atwaye uwo muzigo gutyo gutyo ugasanga abantu bahererekanyije ibintu nk'ibyo ngibyo bitari byiza bitewe no gucunga nabi umutekano w'amakuru yabo kwizera ibintu batagakwiriye kuba bizeye ugasanga birabarimbuye bibiri na cumi n'icyenda ikigo Facebook cyagize gityo kijya kubona kibona amakuru y'abantu bagikoresha bagera kuri miliyoni magana atanu hafi na mirongo ine amakuru agiye hanze ibyo bintu byatangaje abantu ariko binabaza facebook cyane kubera ko urumva nk'uko twabivuze iyo umuntu agiye gukora account hari ibindi biwuzuzamo byinshi ibyo bintu rero nibyo byagiye hanze ndagira ngo dusubize mu magambo makeya ibigo nk'ibyo bya facebook n'ibigo ndetse tuzi ko ari ba nyine bya master ba internet biba byagenze gute niba uyu muntu ashobora kugira ikibazo ubwo n'indi uri safe ikigo nka fesibuke kikagira ikibazo kuba cyagira ikibazo ntabwo ari nk'ibacitse amabere sibyo kuko nabo bakoresha ikoranabuhanga nk'abandi sibyo navuze yuko buri mutekenisiye haba hari n'undi muntu ushaka kumwiba sibyo ikigo nka fesibuke niba kirangara gatoya amakuru y'abantu bamwe akajya hanze agakoreshwa mu buryo butari ubwa nyabwo ni ukuvuga ngo nabo bagize amakosa nk'abandi bandi si byose bagize amakosa bibeshye cyangwa se hari ibyo batabashije kurinda neza birangije bikajya hanze ariko se tuvugishe ukuri facebook yagize ikibazo si byo yabyitwaye mite nyuma yo kugira ikibazo ese nawe yagiye arinda imukira arambara arimera nkayaho nk'iyo ariko kugeza aya masaha nta muntu ukifuza gukuretinga imeri yo kuzajya yoherezaho ubutumwa na mugenzi we akoresheje yahu ahubwo bihitiramo google na microsoft ndetse n'ibindi sibyo ariko facebook kugeza amasaha abantu baracyayizeye sibyo yahuye n'ikibazo bagira uburangare umukozi wabo agira uburangare gatoya amakuru y'abantu bamwe ajya hanze ariko bagira uburyo bwo kuyagaruramo bagira uburyo bwo kumvikana na ba nyirayo makuru yagiye hanze baziba icyuho cyose cyatewe n'ubwo burangari none nubungubu baracyakomeye banerekana yuko uburyo ubutaha bitazongera kuba sibyo iga ikibazo cyo gukosa ikibazo cyo guhora mu makosa sibyo rero facebook si ukuvuga ko nayo itagira ikibazo yakigira ahubwo yasetinze gute ibintu byayo yuko mu gihe yagize ikibazo uburyo yabyitwaramo yashwa dan ubwerekana nibutsa abantu yuko ku bantu bafite ibigo bikora akazi k'ikoranabuhanga ariko ugakenera gucekinga bya buri munsi konsitansi ijyanye n'umutekano w'ibintu byawe purizi gana infiniti teki solushoni tubona abantu muri iyi minsi bari gukora cyane ibintu bijyanye na ikamasi ikamasi ni ubucuruzi bwo kuri interineti hari abafite ibigo bitoya hari abafite ibyenda kuba mu wa eni hari ibafite binini hari abantu usanga bagurisha ku isi yose rwose ugasanga afite yikamasi afite ukuntu ibintu bye bipanze ntawe kandi rumva yikamasi hari n'ibizamo ibyo gu reka dukoreshe indimi z'amahanga integresheni gushyiramo uburyo abantu bashobora kukwishyuriraho uburyo ushobora guturakingaho ibintu byawe ibintu nk'ibyo bari abantu biriya bintu byizewe gute ni utu umuntu ashobora kurinda ikamasiye cyangwa se urubuga rwe akoreraho tujye nk'akazi k'ubucuruzi cyane cyane ubu nibyo bigezweho urakoze cyane kuba ukomoje kuri ibi bintu hari ikintu bita gutegura sibyo hakaba n'ikintu bita kugira inzozi z'ikintu turi kumvikana jantine kuri uyu munsi wa none abantu bose barahagurutse bashaka gushora ubucuruzi bwabo bakabukora kuri interineti kandi kuko niko bimeze twacuruza kuri interineti nta kintu ubona sibyo ariko si ubwo bucuruzi bukorwa gutya reka dufate urugero nk'urubo mbwiye ku bintu bijyanye n'abantu bashaka gushora mu gihe na ikamasi ni ukubaka urubuga rushobora gufasha umuntu mu gucuruza ibintu si sibyo ari umuguzi atavuye aho ari sibyo ndetse n'umugurisha atavuye aho ari sibyo jantine ariko se urambajije ngo byizewe biti ahubwo se mbere y'uko ngira ngo ngo byizewe buti umuntu washatse gushinga urwo rubuga we afite ubushobozi bwo kurushinga si ibyo reka nihutishe gatoya minota mike cyane si ibyo mu by'ukuri nk'ubu ngubu niba twaje gusanga yuko sofuti enjini yaringi ni ahantu itandukaniye yego n'ibintu bijyanye no kubaka amazu si ibyo asanzwe uko yemeza egenti hari inzu zubakwa mu mijyi sibyo tugende kuri masitapurane sibyo hari n'inzu zubakwa mu byaro bimwe na bimwe sibyo ntabwo urafata etaje yakira abantu miliyoni magana ngo uyijyane ahantu hakunda gukubitirwa inkuba cyangwa se ahantu hatameze neza sibyo saa sita rero turebe gutyo ese nk'abantu bagiye kubaka inzu sibyo bifashisha izihe dokima bagendera kuri iyo tegeko sibyo ese buri muntu apfa kubyuka akubaka inzu uburyo ashakamo sibyo wambwira nko mu rwanda buri muntu iyo abyutse yubaka inzu ntabwo yubaka inzu sibyo ese abenjenyeri bose bafite ubushobozi bwubaka inzu ntabwo bafite ubushobozi bwubaka inzu ese habayeho ko buri muntu wese abyuka kubaka inzu sibyo mu by'ukuri ejo byaba bimeze guti nta kajagari kaza yego bivuze ngo ni nk'uko leta ishyiraho amategeko n'amabwiriza mu myubakire y'amazu ikagena masitapurane ikavuga ngo twagenewe muri ara wani aha twageneye muri ara tu inzira yemeze gutya hazaba hagaragaraho inzira z'abafite ubumuga bizaba bimeze gutya na gutya muzabungabunga amazi gutya na gutya urabona izi zose ni porosidire babashyizweho kugira ngo abantu bubake inzu zijyanye n'igihe kandi zikomeze zidateza ibibazo Ntabwo rero kubaka urubuga rw'ikoranabuhanga rwo gucururizaho ari ikintu uhita ubyuka mu gitondo ngo uhite wubaka abantu benshi bajya bibeshya ngo mfite umwana wize ikoranabuhanga mfite umuvandimwe wize ikoranabuhanga ati burya ati habimana arubaka ntibagarure jantinda rya mwibwire yuko hari uzi kubaka inzu ni zo gushyiraho itafari agashyiraho cyangwa agashyiraho si sibyo ariko utazi gupima ngo amenye ngo iyi nzu ngiye kubaka ese aha hantu nyubatse ntago hazara mu myaka itanu cyangwa icumi cyangwa se amazi azameneka ahantu hanyaho hanyaho ese iyi nzu nubatse umuyaguje ntago wayihirika ibyo bintu hari umufunduzi kwiyubakira byabindi ariko atazi kumenya neza iyo nzu nimara no kuzura mu by'ukuri izahura n'ibihe bibazo izakoragute sibyo abantu rero bumve yuko urubuga rw'ikoranabuhanga nk'ama ikamasi agomba kugendera muri uwo mucyo bagomba mbere na mbere guteganya urubuga rwacu ruzacuruza iki sibyo ajenti ibyo ruzacuruza bizava he sitoke yabyo iri he ese sitoke ndayifite yego ese ibi bintu nshobora kubyinjiza muri sisiteme yego ese abakiriya bacu bari he tumenya abakiriya bazakugurira barihe bazava he barihe bari mu rwanda bari aho ariho hose sibyo ese abo bakiriya bazabasha kugura izo porodagiti ku rubuga rwacu twabashyireho uburyo bwiza bwo kuguriraho ese bazishyura mu buryo bworoshye wambwiraga bya bintu duhabwa ibya integiresheni y'amapayimenti mu rwanda dufite za mobayiro mani eyateli mani ndetse n'ibindi bindi ariko na byo na ni ukubyitondera turi kumvika na kuko uyu munsi ushobora gukora integiresheni n'abamami abantu bwatsi dukoresha ibi ngizi izi integireshoni zacu zirakora neza ibintu ni mu ntange ewanabihuta amasegonda hehe urashyiraho bishyure bishyure ariko nyuma y'umwaka ariyo ushuwa neza ko abantu bakora integireshoni bazaba bagikora baguhaye inshuwarensi y'uko ushobora kuzakora ubucuruzi bwawe mu myaka icumi cumi n'itanu nta kibazo kibaye ese ni kiba bazagikemura gute ni ukuvuga ngo rero abantu bubaka zino mbuga zikora nabana nanakubwire yuko impamvu ubona inyinshi mu Rwanda zidatera imbere zifeyiringa cyangwa se zikatumbagira zagira hejuru zikagwa haba harimo uburyo bw'imicungire itari myiza cyangwa se batarakoze igena migambi y'urugo rubuga mu buryo bukwiye igena migambi cyangwa inyigo inyigo deja yeah, sorry mm -hmm. inyigo uh, kuko umuntu arabyuka mu gitoro gashaka gukora e-commerce ugasanga nta stock afite urumva yashyizeho amasaha agura ibihumbi ijana inkweto zigura ibihumbi magana yashyizeho ariko naba abantu bafite ama ikamasi manini naba ari abakomeye ku isi sinzi ko baba bafite ayo ma sitoke ntayo baba bafite sibyo ariko se wabuze impamvu ari baba ariyo yamamaye cyane mu bushinwa dusobanurire ni ukubera iki nicyo ndi kukubwira ntago ubujijo gucuruza ibintu by'abandi sibyo ariko se ba nyirabyo mwavuganye nyirabyo yakubwira ati ngecuruza amasaha y'ubu nonaha muri sitoke mfite amasaha magana atandatu sibyo niyo mfite ntiyaboneka abakiriya igihumbi urumva ntiyabakwira sibyo nimugera ku isaha ya magana atanu na mirongo ine mbone notifikashoni imbwira yuko amasaha yenda gushira muri sitoke ndangura izindi mbere y'igihe mwabanje kuvugana ese izi nkweto washyizeho urabizi neza ko ba nyirazo ubu bwoko bufite iyi karite bayifite banza umenyane n'abantu bafite porodagiti ugiye kugurisha ugiye gushyira kuri maketi kubera ko umuturage nagusaba telefone runaka wajya ku nzira uri kwa ya nyuma mu by'ukuri uramuhemukiye aratangira avuga ati ibintu byawe ntibyizewe sibyo abibwire mugenzi abibwire mugenzi urubuga rwawe rubure abakiriya kuko izerabirangire sibyo uhombe ikindi ese ko ushaka gucuruza ku isi hose sibyo ubu mu rwanda tureba miliyoni zingana umunani miliyoni umunani cumi cumi hafi n'enye hafi cumi n'enye sibyo isi yose muri rusange ubungubu ifite abantu bangana iki isi miliyari umunani miliyari zigera mu munani abantu ni bake ni benshi tekereza umuntu akoze urubuga rw'ikoranabuhanga arangije ngo ricururizweho ku isi yose sibyo arushyize gorubari nyine arushyize rayive umuntu uri muri ositarariya uri mongoriya uri aha n'aha n'aha ngo najya ahahe turi kumvikana mu by'ukuri ntabwo yigize asetse ngo avuge ngo porodakiti mfite ni izi ncuruza amasaha ncuruza imyenda ncuruza kawunga ncuruza nibi nibi sitoke ya ingana gutya bingana gutya ni haza umubare w'abantu baje kugura bagera muri miliyoni cumi n'enye ntabwo nzabasha kubahaza nzakenera urundi rubuga runaka runisapotinga sibyo kugira ngo runkorere mu ngata mbashe kubahaza nta kintu na kimwe yigeze atekereza we yashyize hariya none reka tuvuge ukuri nk'umuntu ufite urubuga rw'ikoranabuhanga mu rwanda rucuruza sibyo miliyoni cumi n'enye zose ziguriye rimwe isaha imwe umunota umwe zigomba no guhabwa derivari mu gihe cyagenwe bashyizeho sibyo uwo muntu are yusho neza yuko izo porodagita zifite noti showa noti showa ibaze noneho ntazi afite abantu batangira bisazi watubeye batubwiye ko inkoko natumye iribuze kongera kubona cumi n'itanu none amasaha abiri arashize abashyitsi bari barinzara irabishe uwo muntu umwicaye gahunda umuntu yari afite gahunda yo kugaburira abanyeshuri ku ishuri arudarinze yudarinze toni icumi sibyo kubera ko zasabwe n'abantu benshi sibyo ntabwo bimugezeho bifashe iminsi iri abana bishwe n'inzara abanyeshuri barigaragambije sibyo ntumwice gahunda ese wizeye ko ufite imodoka cyangwa se n'ibindi bindi bikora derivari bihagije byo gufasha muri ubwo buryo bwawe simpuline bya bindi by'inyigo aho zivuga bivuze ngo rero mbere y'uko umuntu atangira umushinga we sibyo kugira ngo uzatere imbere ukomere ushinga imizi ntigicare abanze ashyire icyo nakwita umupira hasi yibagirwe kuguruka ashaka abahanga nk'abangaba mwavugaga bo muri infiniti tegisororishoni bicare bige uwo mushinga neza barebe ngo uyu mushinga ukeneye iki ese nurangira uzagenda gutya tuzakorana n'abandi tuzakora n'abantu bikorera tuzakorana n'amakampani akora taransipoti sibyo bazajyana ibi nta n'aha umuntu wo muri mongoria tuzamugenera ibintu bita igihugu cya mongoria cyangwa abandi bantu bari hanze y'igihugu cyacu bazagura ibintu bike gutya sibyo ntihagire abandi bantu baza ari benshi sisiteme babwire yuko bitemewe nkuko urugero nka hari urubuga nzi ebay iyo ugiye kuguraho utari mu bihugu bavuze bakubwira ko utemerewe ntabwo bakugurishaho ntabwo bakugurishaho uburiya n'amazon hari ayo amazon igurisha ku isi yose ariko nabwo hari product bakubwira ko zitagurishwa aho ngaho uri kubera ko nyine barareba bakabona ntibijyanye na polisi y'ubucuruzi bwawe shuwa mba babipimye bakavuga ati se indege izakurikiye ahangaha ikijyana mu rwanda hari abakiriya bangana iki umuntu umwe wenyine ugiye kutujyana mu gihugu runaka no babanze bazamuka reka tujye twigiriye ahangaha hari abantu benshi babikeneye sibyo bakabigenza gutyo natwe rero nk'inama ngewe wenda se tunasoza navuga tunasoza umuntu najya gukora urubuga rw'ikoranabuhanga ajya abanza amenye n'abo azajya agurishaho ibyo bintu aho baherereye Ni niki bimusaba kugira ngo bibagereho ibyo bintu byizewe gute nivuga kwizerwa abafite sitoke niba ntayo afite ku giti cye areba abazifite bagirana amasezerano wishaka kujya gucuruza amasaha y'amamiliyari genda urebe umuntu mu mujyi cyangwa se n'ahandi wifitiye amasaha ye wifitiye inkweto ze za bodaboda wifitiye sandali wifuza kawunga mubwira ati izi kawunga zawe n'uburyo wasanga bakugurira nanjye nzicuruje hari ikibazo ukaha amahuto duke ntanzigeze ku bantu bari aha tuzacuruza he nzacuruza mu karere ka gasabo si sibyo nbanza uhaze akarere ka gasabo kamwe cyangwa hanze karitsiye litiro ejo nzongeraho akandi ejo nzajyana rusize nzabona uko mbonye abafatanyabikorwa nzagura nagura nibirangira irangira watake hanze y'u rwanda ubucuruzi mu burundi ucuruze ahandi handi hagiye hasanzwe ariko gahoro gahoro nibwo ibintu bigenda neza uko wabibaze gerageze kuba inyangamugayo uhinde za data z'abayuzazi kugira ngo bakwizere nkeka ko byagenda neza reka dushimire cyane albert twagize ingenier muri web design ni byo software ingining hanyuma rero namwe tubashimire kuba mwakurikira ikiganiro cyacu turizera ko mugize byinshi mwungukiramo ibiganiro nk'ibiya rubenda cyangwa tuzabikomeza ya nta tugomba kubikomeza turashaka gusobanurira abantu ibijyanye na ayiti cyane na teke mu minsi yashize nari nakoze ikiganiro ngerageza kubabwira ukuntu teke yafashe isi yihindura ukuntu abantu batigeze babikeka nkeka ko umuntu wadizayininze imibereho y'isi mu myaka ijana ishize ntiyatekerezaga ko isi uyu munsi yabimeze gutya nta muntu watekerezaga yuko ushobora kuva ahangaha ukajya i burayi cyangwa muri amerika cyangwa n'ahandi udafite igifurumba cy'amafaranga nta wabitekerezaga ariko ahantu teki igeze ni ahangaha nyine so kuba abantu muri kuyijyamo kenshi muri benshi rero ni byiza nicyo teke yaziye ahubwo twe tugomba kugira litiresi cyangwa guhugukirwa na Teka kugira ngo tube muri iyo monde muri iyo si tuyisobanukiwe niba mvuta twahamagara abantu ngaba mwakoze cyane Imana ibaho umugisha ukeneye serivisi iyo ariyo yose kubaka urubuga kubaka sisitimu kureba uko sisitimu yawe imeze bakakurebera kugufasha gukora ibintu ibyo aribyo byose bijyanye no kugositingira ibyo aribyo byose gana infiniti teke by'umwihariko ku bantu mufite ibigo bifite abakozi bafite hr management bashobora kubafasha kugira ngo mushyiremo data ni system nziza cyane irimo ibijyanye n'ibiruhuko kujera abakozi guhemba byinshi cyane ndetse nabantu mufite amastok cyangwa warehouse mushaka kubika ibintu byanyu cyangwa muranguza cyanga mufitehura nabacliya buri system yose watekereza tech infiniti teki solushiyoni iragufasha hanyuma rero genda yitwa jean tije deho mbifurije ibihe byiza mwakoze ukurikira ibiganiro byinshi ugejeje uwo mwese ndabakunda cyane komenti zanyu ndazibona inyinshi ndazisubiza naho ubutaha imana ibarinde nigihe wifura mu muryango wacu abambonye uretse ko nkundi uko ngaragara baranandahira ngo nryoshye ibirori nkizihire imisango banzi ku izina rya yunayitedi jina bari umunabange batatu American jean ingwe na bombastic umubyeyi wacu nbg limited yadutoje kugira urugwiro no gutanga ibyishimo ku nyoko muntu ntushidikane ku buziranenge bwacu twabiherewe icyangombwa inshuti yanjye so mucurure ibinyobwa bya nbg kubera ko iri mu bacuruzi bose bakwegereye abacuruzi namwe mwikwicisha inyota abakiriya nimubegereza ibinyobwa barabikeneye ngo ntimwegereye uruganda kandi murashaka kurangura hamagara kuri rimwe enye niba uri na kure turagutwaza icyitonderwa tu ntibyemewe kunywa inzoga ku muntu munsi y'imyaka n'umunani kandi n'abazinywa tunywe mu rugero kirazira kandi ku mubyeyi utwite mbega kigali y'imihanda mbega kigali y'ibyapa mbega kigali y'ibinyabiziga mbega kigali yihuta mbega u rwanda mbega iterambere wirindira ko bigusiga rero yandikije kuri infiniti durayive akadomo rwa wiga amategeko y'umuhanda mu minsi mike cyane ube witwara infiniti durayive akadomo rwa ni urubuga ruriho amasomo yose ajyanye no gutwara ibinyabiziga n'imyitozo imeze neza nk'ikizamini cya polisi ku buryo iyo ubirangije neza nta kabuza utsindira uruhushya rwa porovizwari ugeze muri uru rubuga infiniti dirayive akadomo rwa banakuyobora uko wakwiyandikisha ku rubuga rw'irembo ugahitamo itariki ukoreramo ikizamini ibindi ni mahwi wicikwa n'amahirwe yo gutwara imodoka ugize ikibazo kuri uru rubuga hamagara kuri zeru karindwi icyenda kane magana ane na makumyabiri magana inani na mirongo irindwi n'icyenda infiniti dirayive akadomo r na wa umva y'imibare miliyari eshatu na miliyoni magana 3 by'abaturage b'isi bakabakaba 7j by'ikiremwa mu ntokicaye ku mubumbi mu buryo bumwe cyangwa ubundi aba bantu bashobora kuvugana cyangwa bagahura byoroshye bikorwa n'ihuzanzira rya internet mu rwanda naho byabaye nk'ubuzima hejuru ya ku ijana bahuriye mu ruziga rumwe rw'ihuzanzira rya murandasi ikigo cyagenzuye ibingibi neza ni infinity te solution ikimara kubona ibingibi infiniti teki solusheni yaguhuje n'isi yagutse mu buryo bw'ikoranabuhanga ibijyanye na murandasi ihuza nzira ntibyerekeranye na ryo ikoranabuhanga rya mudasobwa ubusazenguzi bw'amakuru n'ububiko bwayo sisiteme z'ikoranabuhanga n'ibindi byinshi cyane ni muri infiniti teki solusheni wabariza ni abanyamwuga kubaka mobayile apu imbuga z'ubucuruzi nka ikamasi kubaka imbuga z'amakuru imbuga z'ibigo bya leta n'iby'abikorera kurinda ububiko bw'amakuru gusesengura sisiteme zihuzanzira nk'ikoranabuhanga kongera ubushobozi bwa systeme, systeme. ibigo bikoresha n'ibindi bigiye bitandukanye byose wabibariza ngaha muri infinity tax solution bahamagare kuri zeru umunani gatanu no kuri 0 karindwi kabiri eshatu gatanu umunani karindwi eshatu